abagore badasenga yabona umuga batashije urakavuza indo subira uvuye akamwirukanka uri kumuhindira mu nzu y'indaye iyo yirukanse mufata neza yabwa ati yizire shu kubera ko wenda afite nabana byariye muri byo bihe afite ibibazo byo kwishura iyo nzu wowe uri kwirukankana iyo mwirukankanya mufata neza ndazizi gufata abagabo neza nge ntandaya yakora kubyanje kubera ko strategies zabo zose ndazizi aho bakata hose ndahazi na nakimwe ntazi ubwo se wakoraho wahera he ntaho wahera nuguhamagara yasaka gukubita kimwe bi mu mavi ntuzongere no guhaguruka kuburiri muraborohera niyo mpamvu iherezo ry'abari gusengera ku miti biraje iherezo ry'abasambanyi riraje iherezo ry'abari kunywa inzoga bagahanura riraje imana izanye inkoni mu bahanuzi imana izanye inkoni mu bantu bari kubesha ngo imana iravuze itavuze mwabantu umwe narumiwe ndagira ngo nkubwire ngo twige kugira ibanga barokore twige kugira ibanga umurokore muri iyi minsi arabona uzamutse akajya kuzamuka akanyarira arase mpana mwice mana mwice imana niyica ubwo izahindukira kwice haleluya imana ibaho umugisha mwinshi turi mu rusengero cyangwa mu itorero rya Living Word Church I Kanombe duherereye ukirenga ibitaro gato naho tubarizwa haleluya haleluya yo haleluya Nimana itakangwa na biracitse. Rebo desta yamando shinirabo. Nimana itegeka bikaba yavuga bigakomera. Zamuri nimana icyubahira huri. Imana iba yaturinze. Rebo desta yamando shinirabo. Imana ishimwe. Najanga kuvuga imbaraga ziboho. Naje kuvuga hangaha imbaraga zo kumusoza. Imana ishimwe cyane. Nuzaje ubona bikomeye ukabona byanze uje wibeta. Uzamuke kumusoza. Uvugane n'Imana. Izajya yicya izajya yicya imigambi y'inshakura ni imana itugirira neza ni imana twagiye tubona byakomeye ni imana twagiye tubona ababyeyi babona ntanzira ariko ni imana igiseruka komera imana amashyi menshi cyane nahamagawe mbabaye cyane mpamagwa rwangeze kure amina ariko biremera kubera ko Yesu yaranze ngo yatumenye kera tukiri nsoro mu nda za ba mama nahamagawe ngeze ku ikesi ya mitsingi n'amacupa umunani impamvu mvuga gutyo mbese nicyo kigero satani yari yarashyizeho akavuga ati atararangiza aya macupa n'agatahe imana inkura kure ariko imana irampamagara nahamagawe nyinywa amapaki y'intoro utabara amina natangiye ndi mutoye ngira ngo nkubwire ngo nimba ufite umwana wakunaniye amina wowe senga uhamagari yera uhamagari imana izaza ntabwo izaceceka n'imana ifite imbaraga n'imana ikomeye hejuru y'imbaraga z'abarozi hari imbaraga z'imana hejuru y'ibiguhiga hari imbaraga z'umusaraba komera Yesu amashyi menshi cyane n'imana ikomeye n'imana idakangwa n'amadeni n'imana yishura amadeni hari abantu bakushungereye babona bitashoboka babona ntanzira imana igiseruka Rebo desta yamando shaini rabo. Imana rebo desta ya. Ya tujiri yeneza. Itujiri chizere. Yangonda kubivuga chane. Iduhani mwani zubu shumba. Ndumu pasteri. Amina. Wabji michiwe. Imana ishimwe chane. Toro ryanjye ya Speech Church and Ministries. Imana ishimwe. Imana ya turenje ya dutabara bikomeye. Ariko ni imana yinye mbabazi. Ni imana itibuka inzika umwana w'umuntu mushobora kuregerana ikibazo haleluya we ku mutima ntibimuvemo ariko ni imana rebodesta ya iyo iciye inzira zica ni imana itibuka ibyo hasize ngira ngo nkubwire ngo ni imana n'uyu munsi iri bukore amina ntabwo uri butaho uko waje njyewe iyo ndi mu nzu y'imana nyankunda kubwira imana ngo Yesu we sinsubire yuko naje nawe rero uje ubwira imana igikugirira neza ntutaho uko waje imana ishimwe reka dutangire tujye mu ijambo ndabaho ubuhamya mu nyuma musomyi mwiza yadufasha gusoma mu bami ba kabiri ibice bitandatu
ibice bitandatu umurongo wa 24 usomye mwiza wahageze yadufasha abami ba kabiri ibice bitandatu umurongo wa 24 uhere ku mutwe w'amagambo haravuga ngo hanyuma y'ibyo hera ku mutwe w'amaga abisamariya bagotwa ngo abisamariya bagotwa batera inzara hatera inzara bararyana bararyana hanyuma y'ibyo ngo hanyuma y'ibyo Beni Hadadi umwami w'i Siriya ateranya ingabo ze zose arazamuka atera i Samariya arahagota maze isamariya hatera inzara mbi cyane barahagota ndetse baguriye kugeza naho baguriye igihanga cy'indogobe ibice by'ifeza mirongo inani n'igice cya kane cyagakondwe kamwe kamahunguru yinuma ibice by'ifeza bitanu yego bukeye umwami w'Abisiraheli anyuze hejuru y'inkike z'amabuye umugore aramutakambira ati ndengera nyagasani mwami ngeze aho ngaho bisigaye Imana iduhana umugisha biye yatubwiye yuko ngo hari inzara yateye i Samariya ngo barahagota yari inzara mbi cyane yari inzara ikomeye ngo byageze aho bararyana ariko Bibiliya irambwira ngo umwami Beni Hadadi ngo yari yabagose abagota muri yanzara abagota bikomeye abagota byanze ariko ngo arabagota abafatanya n'inzara ndagira ngo mubwire ngo ikibazo kiri kukugota kibwire ngo Yesu afite imbaraga kurusha icyo kibazo baba niba gutegaga iminsi babwire ngo Yesu afite imbaraga kurusha iyo minsi bagutega ni Imana ikora kumugaragaro kumanywa yiha ni Imana nabonye ni Imana igiturenda gusera kandi twageze naho turi busebe ariko Imana ikahaseruka ni Imana y'inyembaraga komera Imana amashimeshi cyane ngo umwami Beni Hadadi ngo arabagota abagota muri yanzara abagota muri ya bibazo yaragose ngo mu nzara mbi yari inzara yateye i Samariya ngo baragiye bararisha ndetse ngo n'ubwatsi burashira tekereza inzara ikwica ukagera naho urisha ayayaya yari inzara mbi ngo mugore aza kubwira mugenzi we ngo azane umwana wawe tumurye ngo nange iwanjye ejo tuzamurya Imana ishimwe ngo umugore aramuzana baramurya ariko wa wundi ntiyamuzana ngo bukeye mu gitondo inzara ntabwo yigeze ishira icyababaje ikinababaje nuko ngo bariye abana babo buri buke batabarwa wikwigirira nabi wikumva ko bikomeye wikumva ko byanze heyeyeye hari igitondo impundu zizavuga Imana ishimwe ngo bararyana niko Bibiliya imbwira ngo umugore arangije abwiye mugenzi we ngo nazane uwe nawe bamurye birambwira ngo uwa mbere bari bamuriye asubira kumubwira ngo nazane uwa kabiri bamurye ariko umugore kuko yari umunyabwenge yanga kumumuha umugore ahita yiruka nkajya ibwami aravuga ati nyaboneka ndengera umwami yari arimo kugenda hejuru y'inkike y'inzu ye ngo aramubwira ngo ndengera umwami aramubwira ati bimeze bite ariko amubwira ijambo rikomeye aramubwira ngo uwiteka Imana atakurengeye nakoresha iki kugira ngo nkurengere amina ngo aramubwira ngo umugore yanshutse ngo turye umwana wanjye turamurya nanjye njya kumubwira ngo nazane uwe tumurye none yamunyimye ariko ngo umwami arangije abyumvishe ngo ashishimure imyambaro abamubonye babona yambaye ibigunira amina ariko Elisa ngo arahinguka Imana ishimwe Imana igihuza n'umuntu w'umumaro Imana igihuza n'umuntu w'umugisha Imana igihuza n'umuhanuzi muzima afana babivanze amina ngo kimara kuhahinguka yumva ibintu barimo kuvuga Elisa ari umukozi w'Imana rufite imbaraga zima yumvaga ijwi ry'Uwiteka ngo arababwira ngo ejo nk'iki gihe yo haleluya Imana ishimwe ngo ejo nk'iki gihe ngo ku irembo ry'i Samariya
ngifuyingano ngo indengo yifuyingano bizagura shekeli imwe muyandi magambo ibiro 12 byingano zidaseye bizagura igiceri cy'ijana munza rimeze ityo byuhamye uhuriwe uko byagenda kose tuzavuga imana rebodestaya tuzavuga imana ababyemere cyangwa ababyange ariko tuzayivuga amina eh ngibiro 12 byingano zidaseye bizagura igiceri cy'ijana ibiro 24 byingano zidaseye bizagura igiceri cy'ijana munza rambi ariko ahamye imana birambira ngo ngumwami yegamiraga icyegera cy'umwami ngo ravuga ngo uko byagenda kose ngo nubwo ayaya ngo nubwo imana yafungura amadirishya ijuru hari izina ridakinishwa hari izina abadayimoni bumva bagahunga hari izina ibibazo byumva bikagenda hari izina cyamunara zumva zikagenda sikibwiriza ngo ravuga ngo nubwo imana yafungura amadirishya ijuru amina nabwo ibyo byakunda yavuze mu mwana w'umuntu ariko ngo risaramubwira ngo ubwo ukinyuse kuvuga imana izina ry'imana uzabirebesha amaso ariko ntabwo uzabiryaho amina uzabirebesha amaso ntabwo uzabiryaho kuko utinyutse kuvuga izina ritamenyera kuko utinyutse kuvuga izina ryadukuye mu byaha kuko utinyutse kuvuga izina ryaduhaye agaciro tutari tugafite imiryango ikatwemera byari yaratuvuyeho kuko utinyutse kuvuga iryo zina uzabirebesha amaso ntabwo uzabiryaho imana ishimwe birambye ngo hari ababembe bane ngo babaga ku irembo ry'i Samaria ababembe ngo nabinzarira bica ngo barahaguruka ngo bakimara guhaguruka ngo baravuga ngo ntabwo dukwiye kupfira i Samaria inyuma reka twinjiramo imbere ngo barinjira haleluya ngo bakimara kwinjira imana ishimwe kandi ikora uko ishatse ni imana y'inyembaraga iserutira seruka yitwa rubasha ene bodesta ya mandusheni rishandiri ya baba rebodesta ya roto kizo paya we nini weza haleluya ni imana ikomeye ni imana itareba nk'abana b'abantu imitego bagutega ndagira ngo gutangarize ngo uyu munsi imana irayishikwanya gusha misi baguteze misi ba myinshi gahinka n'umwe ndagira ngo babutangarize ngo uyu munsi imana iracinze uko byagenda kose imana yenge ya Israeli je byakomeye umunsi munsi arageza ku nyanja haleluya mwirangize icikamo mwahimbaje neza nabakunze inyazi cikamo barambuka ndagira ngo menyeshe ngo nawe imana ni gucira inzira uyu munsi bari gucira inzira nuta uko washe ni gucira inzira imana ni gucira inzira nigira ibintu kubita nigira ibintu kura mu nzira nifata kinobi irwane nk'intwari kuko ni imana ishoboye kwerera ikera n'ubu ni kwiri ngo ababembe bani barahaguruka twese tuziko ababembe nta kiza bagira ari abantu basabiriza mu masoko baba ari abantu babembye bafite amaguru nyine manini y'ibibembe ngo barangije baravuga ataho kugira ngo inzara itwicira reka twinjire mu murwa ngo barinjira niko bibiliya imbwira ngo bakimara kwinjira imana ikoresha imirindi y'amaguru yabo heyeye ngo kandi ngo bani hadadi yari yabagose abagotana n'igitero ndagira ngo umenyeshe ngo ibikugose byose ubitangarize ku ijuru rifite rebodestaya rifite buri kimwe mu maboko ya imana ishimwe ndagira ngo ibikurwanya byose uyu munsi ubitangarize ko ijuru rigufitiye umugambi rigufitiye umugambi mwiza ijuru rihindura amateka ijuru rijya risinya abadayimoni bagasinyura kandi ndagira ngo umenyeshe ngo iminsi bagutega bagiye kukubona ubatungura iminsi baguteze bagiye kukubona uyinyuramo kandi wemye imana ishimwe ngo barangije amina ngo barahaguruka ngo basibara guhaguruka ngo imana ikoresha imirindi yabo beni hadadi ngo yabateze kandi abategana n'ingabo nyinshi kandi ngo yarafite buri kimwe bari babuze yaje kubahiga arabagota bagotera muri yanzara ariko bagota bafite ibyo afite ibyo kurya muri yanzara bari bamaze muri yanzara bari bagezaho barya abana babo ariko imana iritamura ngo ikoresha amaguru y'abembe ngo bene hadadi agiye kumva ngo yumva
ni igihiriri cy'amafarashi yumva n'abantu benshi bamuteye ngo atangira kuvuga ngo umwami wa Isiraeli ngo ashobora kuba yaguriye ubwami bw'abaheti akaba yaguriye na Egiputa bakaba bagiye kutugotera hagati bakatwica reka twiruke hari ibintu byakwirukansaga Imana yirukankanye arebo destaya rishandi ya baba hari ibintu wari Imana iguhaye imbaraga zo kudepansa bya bindi byagucitse amina he yo haleluya he he Imana ishimwe ngo ariruka abantu bane gusa Imana ikoresha amaguru yawo nabwo Imana yaburi nzira yacemo ngo igutabare nabwo Imana yaburi nzira yacemo ngo ikubakira urugo wabonaga biri kwanga nabwo Imana yaburi nzira yacemo ngo igutabarira umwana wabonaga biri kwanga nabwo Imana yaburi nzira yacemo ngo igukorere ubukwe Imana ishimwe ngo bararembe ngo bagihaguruka ngo bene hadadi ngo yumva imirindi yabo ngo yumva n'abantu benshi ngo yumva n'amafarashi menshi kandi biratuge ngo bararembe bane biberaga ku Samaria birembo by'i Samaria ngo barahaguruka bariruka abandi ngo bumva ni imirindi y'abantu benshi ngo barirukanka nabo ibyo bari bafite byose barabita birambye ngo bari bafite izahabu bari bafite ifeza izahabu bisobanura ibyiringiro ifeza igasobanura kwizera udafite byiringiro udafite kwizera amina nushaka uve mu nzira icyambera mbara kwizera ugukenyere amina ikintu kenyerere kukuri niyo ya myambi tuzarashisha abadayimoni Imana ishimwe yo haleluya ngo bariruka ababembe nabo baje bashonje baje bababaye baje bafite ibibazo bavuga ati se turahungira turarya ko bicitse kwa Yesu bijya byemera bya ndi byari biguteye ubwoba ubibwire ngo uyu munsi nasenze nawe na Pastor Germain aramanurira ngo Yesu arategetse biremera ngo bakimara kugenda bibiye ni kwimbwira ngo babembe baragiye binjira mu ihema rya mbere basanga nta bantu bari kandi nyamara twe twatuzi uko bari babagose ngo bashaka kubica amina nawe warogwaga n'abarozi buri munsi nawe wa murozi we wumvaga yuko waroga Imana iravuze ngo iherezo ry'abarozi rirarangiye komera Imana amashimeshi cyane amina bajya batwitiranya ariko twebwe ture twarahamagawe twabowe n'amaraso ya Yesu Kristo yataba Yesu Kristo gehenomu yari kubi yacu yari kwasamika tumira na jambo yari kugira imbere y'abantu nakubwiye ngo nahamagawe ndi umusinzi nahamagawe ndi ikirara najyaga nkuru umugi umunsi umwe nigeze kunkuru umugi fatarizi randaroringa nkuramo imbuto narizi gukuramo imbuto urumugi narukora nkura sitorombone sitorombone n'urumugi ukora rugakugira nka kugira ngo urukure nyine uje furi neza ariko nabonye amahoro yarasi Yesu atanga ntawaya kwaka Imana ishi none dusigaye twuzura mwuka wera tugahanura twari abasazi none Imana yatugize ibiharamagara Imana ishimwe nakubwiye ngo ntuzemere gutaha uko washe nugera mu nzu y'Uwiteka kugira urwana urwane cyane uhatane gutsinda uhatane kubwira Imana ngo ikugire neza ikintu yibwiri guhindura amateka ni Imana ishobaye buri kimwe nakije kinanira Imana mama yategereza Imana babyeyi banje bategereje Imana barasenga bahamagara Imana bagasenga babakoba basenga babwira ati Germain azapfa basenga bababwira ati ntacyo azimarira azagwa ku muhanda bazamutera ibyuma ariko Imana iranyimana nawe Imana ikwimane igira ibintu kwimurira erebodestaya mando shairirabo rishandiria baba erebodestaya enebodestaya mando shairirabo roto kizo paya we nini waya zamando rebodestaya mando ndumva Imana yamanutse Herere bodestaya rishandiria baba tangira usenge tangira uhamagara Imana ndumva Imana mana numukozi w'umuhanga wenda ngo binjira mu ihema rya mbere basanga nta muntu uri ngo binjira mu ihema barabanza bararya barabanza baranywa kuko bari bashonje twinjiye kwa Yesu tuzi ko bizemera twitazemera twinjiramo tuzi ko inzara izatwica
tuzi twinjiramo abantu bavuga ngo muzambara ubusa twinjiramo badutega iminsi twinjiramo batubwira yuko bitazashoboka ariko biri gushoboka zamura haleluya imana ishimwe igira ibintu gukubitira bive mu nzira utambuke wemwe igira ibintu ikunyagira yaravuze ngo izacyanyuruza abami nirangiza iducenyese igira ibyo gukenyuruza nirangiza ibye abicenyuruza irangiza gukenyese amina yo haleluya ngo bazi imana yabo bazakomera ngo abo ngaba ni bamara gukomera ngo bazakoreshwa iby'ubutwari imana ishimwe ngo barangije amina ngo binjiramo bararya baranywa barahaga barongera binjira bararya barahaga batangira ngo gusahura bazahaba basahuriza habo basahuri face muri ya mapfa handi baryanaga handi babonaga nanzira imana iritamuruci nzira imana ishimwe ngo barangije ngo baravuga ngo iyi nkuru nago twagakwiye kuyihererana ahubwo birakwiye ko twagiye kuvuga yuko yesakira neza tukabwira abayisraeli ko imana yatabaye tukabwira abayisraeli ko Elisa yahanuye ngo baragenda nawe atekereza kubona ababembe bikoreye izahabu ifeza imyambaro yari yabacikiyeho bya abayisraeli ngo umwami agiye kubona abona ababembe barahahingutse abona baje bikoreye ayayaya hari ibitangaza imana igiye gukora abantu bakemera imana wasenze abantu baguteze iminsi abantu baguteze igihe ariko batangarize ko ijoro mu uyu munsi rigiye gutabara komera imana amashyi menshi cyane imana irashoboye cyangwa ntishoboye imana ni umurengezi wacu cyangwa si umurengezi wacu ngo abayisraeli ku manywa ngo yabaheraga inkingi y'igicu ngo ninjoro ikababera inkingi y'umuriro imana ikwiyereke muri aya masengesho imana ikwiyereke muri aya masengesho imana ikwambika imbaraga abantu baracogoye bari kuva mu masezerano nta mpamvu abantu baracogoye bari kwibaza ko imana itagikora ndagira ngo mbabwire ngo mubane imana ihagurukije muri iyi minsi nanjye ndimo nanjye ndataka ndakataje ndagira ngo nkubwire ngo nawe haguruka imana irashoboye nta sengesho rya ripfubusa nani sengesha imana itumva amina ikibi ni ugusengera ku byaha cyangwa ugahanurira ku byaha ibyo ngibyo imana ibyanga urunuka ariko iyo wiyejeje uzi ko ntacyo wishinze imana igiseruka nk'imana twarayibonye ababisha batugose twarayibonye badutega iminsi twarayibonye muri karitsiye bavuga ngo ntibizashoboka twarayibonye bagenda batumwaza ngo ntacyo tuzimarira imana ishimwe ko uyu munsi turi kugira icyo twimarira ngo batangire gusahura ngo basahure izahabu ngo basahure ifeza ngo barabyikore n'imbere y'umwami umwami agiye kubona abona ababembe mu gitondo barikoreye bati twari tuje kukubwira ko ijuru ryatabaye twari tuje kukubwira yuko Elisa yahanuye bisoye twari tuje kukubwira ko imana iri muri Elisa ariyo mana herebodesitaya imana igira neza bugacya bukira umwami ngo akibibona ngo aravuga ngo bashobora kuba baduteje ambushi bakaba bazi ko dufite inzara bakaba barimo kuducunga kugira ngo dusoke tugiye kurya batwice ariko burya umutwe umwe wigira inama yo gusara ariko abantu iyo ari babiri hari icyo bageraho biravuga ngo icyuma burya gityaza ikindi amina nuzajya ubona byanze amina ujye ujya mu nguni y'inzu yawe uririre imana ndabizi neza ko izagutaba iyarengeye data ikamukiza kanseri inkoresheje nge wari indaya nge wari umusinzi nge wari ikirara nge wibaga nge wari umujura imana irashoboye kukurengera ngo rero umwami ngo ibyegera by'umwami ngo biramubwira ngo reka duhaguruke dufate amafarashi atanu tugenda tugere kuri yorodani nidusanga n'abantu bahari turakubwira usohora abantu baze tujye amina birambwiye ngo barahagurutse baragenda ngo bageze kuri yoroda basanga n'imyambaro iri mu nzira gusa ngo basubire babwira umwami ngo sohora abantu bajye guhaha ayayayaya ubwo urambwira ko wawundi wabuze ngo nubwo witeka imana yafungura amadirishya y'ijuru yabuze aho akwirwa arabibona bisohora
abagutega iminsi bagiye kubona bisoho abagutega iminsi bagiye kubona imana ikugirira neza abagutegaga iminsi bagiye kubona imana isoza umugambi icyo yakuvuzeho zamura haleluya mana ni yacu ha go mu gitondo cyakare barabyuka urumva wari umubyigano mwinshi aribwe arisa yahanuraga ngo ejo mu gitondo nk'iki gihe indengo yifuyingano izagura shekeli amina wa wundi wari akanya kavuga ngo nubwo witeka imana yafungura amadirisha ijo yabibonyesheje amaso ariko ngo baramukandagira rinda pfa kubera ko hari ijina ritamenyerwa nizina nabonye byanze ngewe rero mbanje guhamagarwa natangiye ndu mwana mutoya natangiye uburara mfite imyaka 12 ndozwe n'umuntu umuturanye arande babona nzava mu mumaro urahara abantu baduhengereza bakabona inyenyeri zacu imana izimane imana y'imana inyenyeri za imana y'imana umugisha wawe imana ishireho uburinzi ku mugisha wawe komera imana amashimeshi arande banega imisi hari mu gitondo niriwe nteke yabashitse nari umwana mwiza cyane ubaha ababyeyi nari umwana mwiza cyane ubaha imiryango nari umwana utazi inzoga icyaricyo sinari nzi itabi icyaricyo nari nzi ko ari ikizira kuko mu muryango wanjye cyaraziraga kubona umukobwa unywa itabi cyaraziraga kubona umuntu unywa inzoga ariko ikibabaje nige byabayeho umugore aza kumba nari mu gitondo hari abantu batureba nibishimira uko tubayeho hari umuntu ukubona ugenda akavuga ati yabakitagarukaga ariko yabyatuye imana iguhakurama Imana ibayakuramira mu maso y'abagome. Imana ibayakuramira mu maso y'abanga kugira ngo babone neza y'Imana. Umugore arampamagara ngati se Germaine wirute. Ndamwaga nti niriwe neza buri uyu muroza avuga neza. Ariko iherezo ry'abarozi riraje. Iherezo ry'abagome riraje. Iherezo ry'abari gusengera ku miti biraje. Iherezo ry'abasambanyi riraje. Iherezo ry'abari kunywa inzoga bagahanura riraje. Imana izanye inkoni mu bahanuzi. Imana izanye inkoni mu bantu bari kubesha ngo Imana iravuze itavuze. Imana ishime. Umugore arangije mwabantu umwe narumiwe. Ariko buryo muroza pfa nabe. Kanye ngo ngutangarije ngo igihembo cy'ibyaha n'urupfu. Haramamagara ati Germaine wirute. Ndamubwira nti niriwe neza. Ate se ko bagusize mu rugo. Yivuka ku kinamba nari umwana wo mubakire cyane utagira ngo satana atera mu bakene fukaga mu maetage ariko daimona kankoresha igitanda cyanjye kiza nkagita nkajya kurara imbere y'ibaraza rya etage yo mu rugo nasinze nabuze umuntu uri bunkingurire baricaraga ngo bategereje Germaine ko ata bagaheba Nawe bazu umuntu w'umubyeyi byuka buri joro. Hari giye we nanganyuma y'iminsi 3 yabaga yatagahanga yananiwe. Ngiye we nageraho ngaho nahamagara batanyitaba ubwo urumva nabaga nari nkweye za dondo ubwonko za muri ture inzoga za moko yose navanze. Narangiza nkahita ngangikaho nkabwira umuzamu nti sasihema rirerire. Nanjye nkiryamira. Umuzamu agacunga saa 12 zigeze inkoko zitangiye kubika agahita avuga ati Germaine byuka. Hatagira umuntu ukumva cyangwa ukubona nange nkahita mbaduka amina nkahita mbaduka nkabangeze ku muryango mu rugo bagata babazatse nacyakirara nahageze ukagira ngo ndi mukuri ti wakiborye wigiye wananiranye giye twakubwira igiye wanze kumva umuntu azabigenza gute ariko ntago bari bazi igihugu kirwana n'ikindi ntago bari bazi ibinkiniramo ntago bari bazi ibindwaniramo bo bari bazi ko ruburara bwanje Umugore afata njyaniwe afata gacuma akuye mu nzu zima amereza igicuma kiri mu rwa nimukabona abana bananirana ngo mugire ngo nibu kandi najya ngumenyeshe ngo inkoni ivuni gufa nabwo ivuni igeso nabonye umuntu kura w'ingeso ari Yesu niwe wenyine iryo zina ryo nyine niryo rijya rikura umuntu mu cyaha niryo rikura umuntu mu buraya ndagira ngo nkubwire ngo nubwo ufite urugo amina Niyakagira indayi kwiyemeraho. Buri amara
amaraso Yesu ajya basha gufata amaboko y'indaya akayihindura akanayigizayo umugabo wagatambuka yemwe urugo rukajya amahoro kuko winginzima muri abagore batagira ubwenge n'abagore badasenga yabona umugabo atashijora akavuza indo subira uvuye akamwirukanka uri kumuhindira mu nzu y'indaya iyo yirukansi mufata neza bati iyizire shu kubera ko wenda afite n'abana byariye muri ibyo bihe afite ibibazo byo kwishura iyo nzu wowe uri kwirukankana iyo umwirukankanya mufata neza ndayazizi gufata abagabo neza ndagira ngo nkubwire ngo nubwo wa ufite intege nke umugabo atashe umufata neza warangiza ugasenga nako umufata neza gusa uranasenga Imana igahindura umutima ikana muhana kubahurwa ikindi baba bana barose ugasenga Imana igakubita ayo marozi cyonzi cy'amarozi y'indayagiye umva ataya gaci mbonye Imana yubaka ingo mbonye Imana ibamwasa mbonye baseba amafaranga igihe bayibiye igihe bakoreye mu mifuka y'abagabo bane nibare kure kuko igihe cyabo kirarangiye unagasenya urugo rwa mbere agasenya urugo rwa kabiri agasenya urugo rwa gatatu ukagira ngo Imana ntikubona irakureba mamodoka mwibye Imana iraje yabambure ayo mazu mwibye muyiba abagabo babandi kuriza abana babandi Imana iraje buriya bariye abantu mu borogo barira bariya babyeyi mu borogo barira ntabwo byabagwa amahoro amina kandi ngira ngo ubwire ngo indaya nta rukundo zigira niyuje nabi icyuma rakubaga kuko wakoreshwa n'izindi imbaraga ahubwo wowe ntabwo ujya kuburana nayo hamagara Yera uyimuteze umubwire uti Mana nashaka ko kanaka rekura umugabo wanjye aramurekura kwa murekura akajya handi kwangarira handi Imana ishimwe umugore yarafata kagacuma arantongera uzapfe wangara uzapfe nacyo wimari uzapfe bagukubita bazakwicire kugase yibagirwa ko dufite Imana amina yibagirwa ko dufite Imana itavogerwa abana bona bari mu mihanda nago aribo izi ndayo ubona ziteze nago arizo nagiye nakira ibyifuzo by'abamama benshi bababaye amina abenshi bari mu mu buzima nk'ubwo Germaine naho se ari akubwiye ati njye umwana wanjye ataha ninjo hari n'igihe iminsi itatishira tarata nge hari n'igihe najyaga nikubita za Uganda amezi atatagashira bajya kubona bakabona ndagarutse ntacyo nabuze ari umugore wabuze tuzangare uzagenda upfe uzagwe kugase ngira ngo ngutangarize ngo hejuru y'imbaraga z'abakuroga hari imbaraga z'Imana hejuru y'imbaraga z'abagome hari imbaraga z'Imana hejuru y'abandi babonaga ntacyo uzimarira hari imbaraga z'Imana zigiye gutegeka uba depense mu izina rya Yesu aranongera aravuga tuzapfe wangara uzapfe ntacyo wimariye nange ubwo ngubwo biramfata kuko ntari mfite unsengera babyayi mwiga gusenga mukenyere gusa muhamagara Imana izaza nabwo izaceceka Imana izagufatira umuntu mu mashati nawe uvuge ngo wite burya narakubo amina ndangije ubwo urumva nari ndangije sixième primaire nagombaga kujya secondaire mitanje kwiga mu Ruhengeri ngeze mu Ruhengeri amina wa mwuka nibwo watangiye cyo koze igihembwe cy'ambere narakize kandi Germaine nari umunyabwenge ntabwo narenza guwa kabi igihembwe cy'ambere nakiga cy'akabiri nakiga cy'agatatu umwaka mbona ndagiye igihembwe cy'akabiri re oya umwaka wa kabiri nyimara kuwikubita baba daimoni baba batangiye gukora Germaine nkajya mbyuka abandi bagiye kwisho nge nkirwaza munda nkahita mvuga ni munda haranyishe kugira mbone uko mbiba neza na mashini ntari nzi gufungura na ngufuri ntari nzi gufungura nafungura ingufuri nkongera nkayifunga kandi nkayiba yose nkayayo Germaine atangira ndiba nkajya nirwaza ifarisi ya mbere nkafungura ya kabiri nkafungura babandi batarajyana rija de poche ngo bazishyire baje nabibigo cyangwa se ngo bishyure mama Minerva ubwo nabaga nayakenyereyeho
Hajya mwumva ngumva wa mbere aratatse. Hiruka ntibyagenze bite? Ati banyibye ate ku muntu wiba muri iki kigo ninde? Umuntu wiba, umuntu tumaze amafaranga ninde? Yo ni mutangira umuntu twiba. Kandi ni Germain. Umuntu watakaga bwa mbere yatakaga namugezeho. Byagenze bite ati banyibye? Ye baba ninde kwiba? Kandi ngiyewe undagataka nkaba nageze undagataka nkaba nageze bakwibye ngahe kandi ngena yakenyereyo ndatangira niga kunywa inzoga ntari mbizi ntangira kugendana n'abanduta kandi ndi muto aho kugira ngo ngendane n'abasikre inferior ngiye nkikubita muri sikre superior ntangira kugendana n'abagabo bakuru ntangira kugendana n'abakobwa bakuru banduta Nangira kumva ibitekerezo birenze uburemere bw'ubwonko mfite. Nangira kumva ukuntu bajya boate. Nangira kumva ukuntu basinda. Numva inzoga ayayaya. Nkubise byeri numvira ryoshye. Nuzo mubi ndavuga nti ni sawa. Nkubise wifege ndavuga ayayaya. Nangira kujya furi. Bati burya hari ibintu nari ntarame. Ha. Kandi ubwo uko banware mu boate cyangwa mu bari Ninge ndi kugura metere nayibye nayakenyereyeho narabibaga induru zikavuga wayabi umva twavaga muri vacances twazaga kwishu cyumwere cy'ambere nka kubara icyakabiri nka kubara icyagatatu rero nabaganza bayatanzi n'abatayafite ubundi nka yayora nkahita nsha mwidirishya nkigende Germaine ndasinda Germaine mbikirara Germaine biranga conduit iranga kandi nari umwana muzima nakubwiye ngo uje usenge ube maso usengera abana bawe daimoni atazabahukamo akabagira ibirara ukajya wiri gukubita kandi atari bo ari wowe warangaye imana ibarinde kurangara ndangije aha ubwo urumva ndi mu wa kabiri seconde nikubise mu wa gatatu re urumva nibwo umwana w'umukobwa batangiye no gukura wiyumva kuri n'agakobwa gakuze amina ndangije ha yesa rashobo ndangije mu gihembwe cya gatatu turata mu gihembwe cya mbere cy'umwaka wa gatatu ndatangira nanone nkajya nirwaza munda mwongera nkiba ejo nkiba ejo nkiba amafaranga ndayiba ndayayogoza ibintu biba biracika umunsi umwe rero turi mu gihembwe cya gatatu nza kwirwazana no nirwaje kumbi muri dorotwari harimo umwana w'umukobwa wasigaye arwaye koko nabyutse andeba nomboka andeba fungura ivarisi ya mbere avuga ati burya ni Germaine utwiba kandi ubyumve ngo navukaga mu muryango ukomeye papa yanzanaga ni jipe nziza cyane akaza yambaye neza nange meze neza Ijinsi nziza urukweto rwiza ni ngiye byabarizwagaho ariko ndamunanira hanyuma aha nyimara kubyuka varisi ndafunguye kabiri ndafunguye gatatu ati burya ni Germaine utwiba kumba ari kundeba uko ngiye we ngenda ncunga cunga meze nyine niba kumbi yambonye nyakenyeraho ndongera nca mwidirishye ndagenda nitaga nca mwijujuri nkajijisha nyereka mwari muko nakize yareba hirya gatoya mutubari mugi wa ruhengero uranze ndagenda ndawuceza ahitwaga mu kamodoka ndahabyinira ndakata ewe we sarahamba hanyuma wa mukobwa kimara kumbona urumva naragiye njya muzange kwinywera no gusinda hanyuma nyimara kunywa ndataha zingo nibisa tsanga akanje kashobotse reka nkubwire umuntu nagutega imisu uzamutega igihe umuntu nakubwiye ngo ntacyo uzimarira uzamubwiye ibigire Yesu amina yo haleluya imana ishimwe hanyuma rero abaramfasha ati umuntu wiba hano ubwo narinji uwambira gitaka mba ndirutse ibyagenze gutati banyibye yumvishe nangiye kumubwira atari ku muntu wiba atari ku muntu wibahanda muzi ni ninde ninange wabaye wa mbere kumubaza ngo ninde aturambaza ngo ninde kandi ari wowe nayayaya nuzabaze njye umwana w'umu boss umwana w'umubakire umwana w'umu etage se nakwiba ni ibiki mufite iki
guretaga nigira ingare nkigira umuntu wadanje ni jewe nakwibye ufite iki warufite iki wowe ati Jeremie bagusake niba sanga nta mafaranga ufite ndabansinzwe yari yabibonye ko hari nasize mu ivarisi barambaza bati Jeremie mu ivarisi yarima ngahe ngo harimo bitanu nidusanga renga mumenye ko ari nge minsi y'igisambo ni 40 shabikubisemo basanga ni 30 ntangira kurya iminwa ndapfuye ntangira kureba hirya ntangira kureba hino bikubise mu mufuka bazamuriza bitanu ati zizuzikuye ati nazo nizacu nazo tugusubiza ubwo bahise bakora batumiza rasamburoma mu gitondo Jeremie nuje kuzana umubyeyi ntacyo ndavuga ati ntacyo umubyeyi ndamuza mbandagi nyimara kwikubita mu mugi wa Ruhenge padaimoni batari kubundi urage Kigali gukora iki urage gutesha umusaza umutwe nagukubita noneho arakwica yajyaga nkubita nkagira ngo ndi bupfe ndajya ngo nkubwire ngo inkoni ivuni gufana gwivura ingeso afata inkoni arakubita kandi najya ngo nkubwire ngo umwana akunanira atari ukutazi guhana umwana arakunanira uzi guhana akakunanira uzi gukubita ahubwo ikintu gihondagura ibintu nk'ibyo ni amasengesho afata igiti agakubita yamara gukubita nkavuga nimenyejo ntazongera none daimona gahita nyongora atari ku bundi bitebya inkoni wowe uje uzica amazi ndangije ngeze mu mugi wa Ruhengeri ndabara ku bundi ndirwa njya kuzana umubyeyi muzana umuhanda wose kubera iki reka nishugurikira umubyeyi mba mbonye umugabo w'umusaza arimo kwitambukira ni muzehe ero ni mwiriwe ati mwiriwe ni rero banyirukanye ku ishuri baranyanga baranyanga iwacu nabahari ni kure ni Kigali nindamuka ngiye Kigali ni kure rwose nani tike mfite wanabaye tukajya kukiguka vuga kuri papa ko batamuzi kuko yaranzanaga agahita agenda kandi ababyeyi babari benshi mu kigo ukagenda ukamvugira ukavuga kuri papa umusaza ati buriya barakwanga ni baranyanga bambeshyira kunywa itabi kandi ubwo rero maze kugenda bamfata inshuro nyinshi bambeshyira kunywa inzoga barambeshyira banyanga kubi ahubwo ngize amahirwe nabona Imana ntabari kankura kuri kiriya kigo kumbi naribye narabiyogoje umusaza mugenda munganyire ko bambeshyira ndariwe mu Ruhenge yarafite abana bakoga bangana nkanje buracya badutegurira ibyo kurya nk'umwana nyine bajyanye kuvugira aranwa arangezeje ku ishuri twicara muri za ntebe bicara bategerejemo aba prefet des etudes cyangwa prefet de discipline kugira ngo batubaze uko bimeze abona umwana wa mbere arinji akimara kubona yinji abona prefa mu kubisuruzi twafite mu prefu gira mahana uko biturushya mugaruza urundi ahita mwanga ngo Jeremie ngo ni kuri prefe wanyareba ndabwo sibyo ngibyo bizanye uti ko nakuzanye ngo mvugire nkama ndi gukubita note yanjye y'ibihumbi bitanu prefe uko reba birakureba wagiye ukamvugira ukavuga kuri data nkabona nkizi rya none basi nkabona bandekuye ati reka reka ati ndakabagwa umuntu ureba kuri ati shkwe umva nakiye kera kubusa ndabigira nte buriya ngo umuhe tujye washye umwambi bitari bujyane ndavuga ni karabaye ndagaragaye ndasebye musaza namwe ati wo kabyara wi wamba bari ukamvugira irya none nta muntu ukuzi nta nuri bukumenye ati reka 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 ati wa nkuye ku muhanda umuntu ureba kuri arahita abimenya ariko si wa mugabo we kombi nge uko mbivuga animatrice yaje yomboka aduhagarara inyuma ni wa musaza yo wagiye ukamvugira nimbona nkizi irya none ko ntazongera animatrice ati Jeremie uri mu biki ndi kubwira papa ngo naze kumvugira ati so uyu se ni so nini data nukuri atarabesha ankuye hariye ku muhanda ku isoko n'ikimenyetso do ngiyi note ya bitana maye reka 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 ayiwe baramubwira ati reka tukubwire Jeremie nuwo ari we wari uri kwiruka inyuma uvugira Jeremie ni umusinzi Jeremie na mwitabi Jeremie nariba ati ntago nabyara umwana umeze utyo ankuye aha ku muhanda niko nababwiye ikindi mundeke nigendera kindi mumbaza ariruka nimbarazi ko bari bumufungi ansigaho ana mumaza abira bahita bakora inama banyicaza hagati Jeremie bimeze bite Jeremie wabaye iki Jeremie byagenze gute ya abari mu basengaga batangira kujya bantangira ibyifuzo
mu bantu basenga bati mudufashe ku kigo cyacu dufite umwana witwa gutya na gutya yarananiranye mudufashe gusenga harahanije mu nimero se kujya kubwiriza ku mu pasteli sanga yari umwarimu muri cyo kigo aravuga ati Jeremy nari ngukumbuye kumbi ni wowe Imana igihindura amateka abantu bagahindura amagambo Imana igira ibyiguhindurira Imana igira ibinikora Imana ijya yica imigambi y'inshakura bajya badutega iminsi Imana ikaduha imyaka komera Imana amashyi menshi cyane aha ati sugendi wanyu ujya kuzana umubyeyi muzima ye baba we nicara muri bisi ngenda mvuga n'Imana ntera imibare biranga papa rero n'umunyabwenge nabeshaga yabibonye kare ntera imibare biranga ndabigira nte numva bazimu barambye atuzi ugenda uvuga yuko bakwanga uvuge ko ikigo udashaka kugisubiramo nko musaza w'umunyabwenge ati hoya reka tugende ndebe impamvu bakwanga ye baba ninjiye mu modoka ngenda ntitira twinjira mu kigo ati niwe papa wa Jeremy ati niwe ateje yashuguritse umubyeyi aramuzana arande ati Jeremy ejo wazanye umubyeyi utari barambeshyera aba bantu barambeshyera nakubwiye ngo ibintu bari bundege na ubwo uri bunyange kandi warambyaye Jeremy nariba Jeremy narigisa Jeremy n'igisambo Jeremy maboate Jeremy n'umusin Jeremy Jeremy arabati rero ibintu birakaze mureke Jeremy mutware ajye yige gisterne aranwa angejeje mu rugore ubwo twese twinjira muri vacances cyari mu gihembwe cya gatatu mu bizami tukimara kwinjira muri vacances nanjye ndatangira noneho biziyeri ndazinywa koko nkajya ngenda nkicara mu kabari nta natanu mfite byeri nkazaka nkazinywa nkagurira abahisi nkagurira abagenzi nkavuga ni iwacu bafite amafaranga nibamfata paraza bishyure bajya kubona bakabona Jeremy ndi kurwana nasaze nakinye karate muri na muri nakinye muri shotokan nakinye shotokan karate bita shotokan nari sentire maro nakinye muri eto muhima nari kirara cyatari nararwanaga ntibagaruye ngo nagutwaye umugabo ngo Jeremy rero nguje kunyisheta imbere n'amaso nari kuyakura kandi nacyo nabuze iwacu biri kumenwa nkajya kurwanira abagore n'abagabo ba uwa mu burero ni muma nge ntandaya yakora ku byanjye kubera ko strategies zabo zose ndazizi aho bakata hose ndahazi nta na kimwe ntazi ubwo se wakoraho wahera he ntaho wahera nuguhamagara Yesu akagukubita kintu bi mu mavi ntuzongere no guhaguruka ku buriri muraborohera niyo mpamvu nagufatira itatu nkaguteza umutwe udakira kuko wanze kurekura byibura muri uwo mutwe udakira wafatiramo agakiza nawe Imana ikagukoresha ukageza ukabivuga batabikubajije nk'uko Jeremy nari kubivuga bajyaga batwita indaya ati njye uranyita indaya nigeze nza kugutega iwawe none turi kubivuga nta n'ubitubaje kuko Yesu yatugiriye neza ere gukirimo ntiwabasha kubivuga hatazagira umuntu kubesha ukibirimo ni ahandi watubesha rimwe ni watubesha kabi ejo nagusanga n'ubundi watese Imana ishimwe biragenda biba nabi Jeremy mbikirara Jeremy nagenda noneho niga gusamba ndasambana niko miriki inzoga papa tizagenda bite Jeremy ko nta kintu ntaguhaye vacances zimaze kurangira mba ndamubwiye ni ngewe rero ubikigo kiza kigezweho nategekaga n'ikigo ni la Colombiere icyo kigo cy'abana baba boss utakishyura uzagenda uryige agafata igiti agahuragura akankubita bakamwuga tuzamwica amina Imana yaturinze kwicirwa mu byaha Imana yaturinze kwicwa n'abagore batwatwari abagabo uza abagore banegaga iminsi najyaga nsanga bitambitse ari nk'umunani nkavuga cyo ndabakocora hahandi nimara no kubakocora kandi nabwo murahita mutubona muri hoteli ya hatari ndamutwara noneho umva ntuzongera no kumubona wibeshye buri nayo utangiye kuyicokoza nibwo ikumenyera aho wowe wicokoza hamagara Imana uyitezi yera nibiba na ngombwa imukubiti muteze impanuka Imana legaye duhaye utwara n'ubushobozi bwo gutegeka mu minsi yashize narasenze ndategeka Imana ikiza papa kanse
Germaine wari ikirara wari indaya wari umusaza. Mbwira kanseri ni warasaze waranayobye. Ukayobera kuri data atarigeza nyica ndi ikirara. Atarigeza nyirukana ngo nangare. Yaremeye kwikorera umutware wanje. Warangiza ngo uritambise ngo ugiye kuri papa wa Germaine. Ndavuga ni soka. Ndayitegeka. Eh, ndayite umva ntuzemere ko ari ikintu kikumenye. Ndayitegeka ndavuga ni soka. Nasenga Imana yarambye ngo mu biganza byange kizemo umuti. Sha ndavuga ni Imana. Kuko nzi neza ko wawushizemo nange ndabipimira. Nabwo Imana ibi nitubwirira ari amabesho. Imana irakora ku manywa n'ijoro. Ndasenga fata ikiganza, mpamagara Imana, njya kuri papa, mpamagara Imana. Kandi ubwo bari umuntu abanjye n'abakuru banjye babandi ninjiraga mu rugo bakiruka ati mwafunze Germaine araje mwafunze wafunze icyumba mashini yawe wayibitse imashini ya eh telefone wayihishe ubwo narinjiraga nkamera nk'agaca kinjiye mu nkoko urukweto nkayora ipantaro nziza nkayora urukweto nkayora amafaranga nkiba umva naribaga mana ndinze kwicwa inkoni zari kunyica nkapfa bigeraho bigenda bizamuka noneho Germaine ntangira kuba metere nkajya ngenda na Feneriga wareba hirya uri umugabo abagabo rero batagira ubwenge indaya zirabiba kandi shazibiba sari zirabiba zikanabigamba ko twajyaga tubyuka twati cyari cyararamye ndaya yoro urumva ko Satani ajya byina abantu kumubyimba ariko iyo wasenze Imana nta ndaya yakwegera. Iyo wasenze Imana nta mujuru kwegera. Iyo wasenze Imana urugo rwawe ntiruvogerwa. Iyo wasenze Imana abana bawe barakura. Iyo wasenze Imana abana bawe bariga. Iyo wasenze Imana urubaka bigashoboka. Amina. Eh. Birakara. Papa aravuga ati rero ubwo bikomeye. Reka Germaine nge mushyira amakesa 5 muri firigo. Yabyeri. Ayashyira hajanyanwa ariko muri weekend we nareba rya tarara rya kadira kukuntu riri kwaka bane babantu barambesha kunywera byera hangahana ari no kwinyeganyiza kunywera byera hangahana arimo no kwiba abazungu ubundi bite nkahita nsimbuka Germaine nkagenda nangira kwiga kunywa umoji nanywa urumoji abatipe bamwirigara bankundaga kubi nari nzi ko icyo bitakuroringa nkafata rizira nkatotora imbuto namara gukuramo imbuto urumogi nkarukaraga ubu ni nkahita nkwereka stromboni nganirye umunsi umwe nigeze kunywa urumogi ndi kwishura ndagenda nicara ku kigo ahantu hari ikibuga cy'umupira Germaine ndicara naruhaze mbona abazungu bari gukina umupira nkajya mfana n'igitego cyane kirinje cyakabiri kirinje kandi ari furiza urumogi baratabaza barahankura bakimara kwankura papa fati igiti arahuragura nakubwiye ngo inkoni ivuna igufa ntivuna ingeso ahubwo nabonye ikintu gicocagura ingeso n'amasengesho iyo Yesu yaje abayaje iyo Yesu yaje aseruka nk'inwa iyo Yesu yaje abantu barabimenya iyo Yesu yaje aratabara ku manywa yiha kandi burya nakimunanira parankubita bukiye mu gitondo neguye akaguru ngo nge ku ishuri eh numva kavunitse ngize amahirwe numva umukozi arinjiye se byagenze bite ati Germaine noneho ibintu urimo kunywa ni ibiki bagukubita guseka barakunoza uri guseka ibintu wanyweye noneho ni ibiki ni urumogi ndangije rero ndagenda mbwira abandi batipe twasangiraga ku ishuri nibankubise ati rero burani bwo giye kurumetiriza wegi urunywa bagukubita uzica amazi inshuti mbi no bana rifite inshuti dasenga uzayimuke uje gusaka inshuti ifite Yesu buri imfite inshuti ifite Yesu muragendana nti gusiga ariko ifite Yesu nya Yesu ko twamaze kumenya ko ba Yesu babaye benshi iyo ufite Yesu nya Yesu Yesu Kristo mwana w'intama w'ima ari we wanzuye byararangiye ari we wangiriye neza akampikize akamagakiza bikomeye uwo nguza munambeho inshuti nkiyo ntikuvuga inshuti ifite Yesu byukuri nabwo ikubeshera inshuti ifite Yesu byukuri urakenika gufasha nabwo igutaranga inshuti ifite Yesu byukuri iragusengera mu makuba inshuti ifite Yesu byukuri nabwo ijya kwirirwa igutaranga ngo kwa kana kangurugo rwahi
baguhaye baruguhana inshuti z'iki gihe mana ya mahuru imana izatanga gakiza umuntu namuganirira byaraye bigucanze yarangiza ati muzikanaka buryo bajya bamudiha nubwo yambara superi bajya bamukubita ibyo ntibikureba hari uzavuga imana ikakuvumukanga twige kugira ibanga barokore twige kugira ibanga umurokore muri iminsi arabona uzamutse akajya kuzamuka akanyarira arase mpana mwice mpana mwice imana niyica ugizahindukira kwice mani tugirire neza eh biragenda biba nabi Germaine byeri nzita muri firigo nakubwiye ngo iwacu wari afite cash navukaga muri mu mafaranga nago satana kangwa n'amafaranga nanubwo satana kangwa nguri kugendera mu jipi henze nago satana kangwa ngura hinduranya amajipi yabikwambura kanya nka kuguhumbya ugasigara urerembura ariko ibintu byubatse kuri Yesu birarama ibintu byubatse kuri Yesu birakomera ibintu byubatse kuri Yesu nawe biroga ngo abishobore imana ishimwe hazatazagira umuntu gukanga ngo agiye kukurogesha ngo inkuba uje umubwiye ngo nta nkuba ikubita burende niko Yesu avuga imana ishimwe yaratwimanye turayibona ku mugaragaro yaturinze kwicwa na sida twasambanye n'abazirwaye maze iminsi ndi kwakira ibyifuzo by'abamama bafite abana bagiye bandurira amasida mu nzoga mu rumogi ariko nshima imana ko Germaine navuye mu ndi mutara yari bizi kwizankoresha yari bizi kwizangeza kure yari bizi ko nzabohora imitima ya benshi irandinda sha indinda gupfa nabi nibuka umunsi umwe yageze kurwara malaria numva mbona nisanze kwa muganga sinzi n'igihe ntagere bakubisemo serum numva mama nimo kubwira umuganga ngo ni mupime ngo ayo mu maraso ngo yo mu mutsi ayaya wanagiye kera kubusa ntangira kubara kanaka ko numva bamuvuga ko ayirwaye kandi nkaba narakaseyo ndabigira nte daimona akajya nyongorera ati wowe kuramo serum wiruke kandi ntambaraga mfite isereri nagiye gusa nkuhaguruka ngo nkuremo serum koko nirukanke bambure nikubita hasi mukwikubita hasi nge nazanzamutse babirangije bana yafashe bwani karabaye numva arimo kuvuga ngo ariko Germaine nagiye kumva numva aravuze ngo haleluya ngo imana ishimwe ngo mana wanyimani y'umwana nange nkangukira mu kirere ntirega ndi muzima n'ubundi muwamumbaza iki abandi kuki mutabapimisha akaba ari nge mwirirwa mupimisha muranyanga ndabizi kubera ko Yesu yagize icyo akora yanyingiye ikibaba nangira kwishyiramo akanyabugabo ni ngewe nabo nsambana ahubwo murambesera n'ikimenyimenyi mubaze muganga hayi mama tindabyumva uri muzima ariko se byibura watandukanye n'inshuti mbi wavuye mu kigare Germaine wasenze Germaine nangaga ahantu bahaba bavuga Yesu niyo baguzi y'ukuri buze kuntwara ngo turajya gusenga nakoresha kuko nshoboye nkaba ngo ndi kwambara nago naburagaho nyura bajya mu cyumba bagasanga nta muntu urimo nagiye kera nicyo kikwere ku muntu urimo abadayimoni yinago ajya yegera ahantu Yesu ari umuntu urimo abadayimoni se yakugera we Yesu ari bamurondore bavuga ide yakoze nejo nejo bundi ntashobora hari umwana w'umukobwa aherutse kumsetsa arambwira ngo rega ngo defo yawe ngo urareba ukareba n'akarimurori ngo ikibazo ngo ninza ngo uzanyatuza ngo mbwire n'amazina y'abagabo nasambanye nabo ndamwira ntabwo ibyo ngibyo ari byo byangombwa icyabere ni uko wemera ko Yesu ari umwami n'umukiza akakumara umubabaro kukura rushye urumva narindushye se n'amahoro mu byaha niko Yesu avuga narindushye narindemerewe navukaga mu rugo rukize vuka mu bana bazima vuka mu bana bize ariko mvamo ndananirana nakubwiye ngo nago yari ngiyewe nange nuwame mu kiyarantongera avuga tuzapfe wanga aragenda ni nkuko wafata igifufuma ukagita mu mazi umuyaga iyuje urakirukankana i Burundi urakigarura Tanzania urakigarura i Bugande uko niko yankoreshaga haba ari muri vacances daimona nakwa ngo ninjiraga mu rugo nkajya kumva ngumva imfunguzo ngo nimufunge ngo yashe ngo nimufunge ngo yashe ngo nimufunge wahishe telefone yawe wafunze urugi inkweto arazijyana kandi koko
n'ubukwete yo narugwagaho ntago narusigaga ariko sha ubaramamagara bakatubwira bakambira pastor mushumba haleluya yo haleluya haleluya ngwino dusengere nkabyinjiramo nkabona amadorari ari kugwa hasi mwegezeyo ni munyaboneka ni muyafunge neza kandi ubundi naye kuruzaga ikirenge hakagenda nje ni kirenge kiri ugakura da imana ishimwe yatugiriye neza tugira abana b'imana sha imana rebo desta ya manu shaini rabo rishandiri ya baba roto kizo paye weni niwe za manu shaini rabo hele rebo desta ya imana ni yacho uko byagenda kose na uzaji dukura ho kandi yesara joshe none wa undi wari kirara ndajojobi neza yuwite imana ishimwe haleluya ndagiye nanda sinda ndiga niga kigihembwe cyambere nkikubita mu cyakabire icyagatatu nkaba ndi bugande nka ubyina zanjenwa nka ukata zakasino hose nkagenda narinzi gukina ikintu biturusimbi najyaga nkunda kujya gukina na bakamiliyoni urusimbi kuya kona bagana cye no muri parafo nari maze kugera ku rundi rwego none rwo guca muri parafo nkaba nayora miliyoni 2 nkaba nayora 3 nkaba nayora 4 nkaya yora hakagenda nje imana iraturinda bajya kubona muri vacances bakabona Germaine ndataye imyenda yanshikiyeho nagiye nambaye neza ibintu byanshizeho mbeze nk'umusazo banko muri kanevu amina reka nkubwire ngura bikorika kwihorera ukagira ngo uhwanye nayo ariko ngo umunsi umwe izabishyira ku murongo uko bikurikira bareke bagutarange nibwo igihe cy'Imana kigiye gukora nibwo igihe cy'Imana kigeze nibwo isaha y'Uwiteka Imana ikora ubundi si Imana yagutabara yaguhoza yutarize gena nubwo nyitinye umuntu mvuga kera baramvuga nk'ankarira nkafuza indu cyangwa bavuga ngo Germaine ngo agokanaka yakuvuze nkahita nambara jeans yanjye nkajya nkagutegera ku muryango Imana yandinze gereza aho ko bita nk'abantu niwongera no kumvuga tukongera guhura uzahura n'akaga ariko ubu nubwo wamvuga ibyo ntago bindeba nawe ejo bazagutaranga nawe ejo bazagucuranga uracuranga uyu munsi ariko umunsi wawe nawe nugera ntuzabona aho wihishira amina imana ishimwe Germaine ndagenda mbikira randa kutuza ngeze mu wa gatatu seconde nago nigeze nkora examen sizie naratashe nakundaga kwambara kijama abantu benshi baranzi no muri comment bakundaga kubyandika mati ubundi nitwa Kendi niryo zinanzwiho niyo sirino uva kera bati Kendi yo imana yagize neza hari abari muri Amerika banyandikira twabanye twasangiye izo nzagwa twasangiye reba kugira ngo umwe Pierre bigereho zibure nurangiza uje mu rwago nabwo bajye babona winjiye bavuga ati Germaine naranywa cyane amacupa bakayaseseka munsi inte unono bigereho n'urwago urubure uje muri suruduwi daimon iyo umworohe yarakwica nakubwiye ngo uje uhatanira kujya mu nzu y'Uwiteka uharanire gusenga uharanire rebodesta ya mando shaini rabo rishandi ya baba e rebodesta ya roto kizo paye wari niweza mando uri imana rebodesta ya nukuri nduva imana ahantu nduva imana ihinduye amateka rebodesta ya hari imisozi imana yubitse imana igiye gukora ibintu bikomeye ngo ijya yubika imisozi itabimenye ngo kandi ikayubika n'uburakari bwinshi hari imisozi imana yubitse iminsi bagutegaga ugiye kubatungura bitewe n'uko wasenze uyu munsi bibayeho Germaine mu gihembwe cya gatatu hari inkweto zari zaradutse za timba timbarand timarenda abandi barazizi inkweto z'abajama nyine abakobwa b'ababire bamaniga urumva ngiye mfite n'amatatiwaje nari yanditseho wagira ngo ndi impapuro narigize nk'ikaye ariko Yesu we urataba
Imana izakurengera. Niko kuko ubuhamye kugira ngo uve ko na hanyuma Imana itagukura. Na hanyuma Imana itakugeza. Sindi cyo mubaye barokore nago muri kwizera. Ambara kwizera. Ibintu biharire Yesu azaza. Amina. Kandi nokuri Imana ije guhemba no guhana. Bihagararemo neza mubazahembwa uhemba. Cyangwa bihagararemo naho utambika ibirenge mubazahanwa naho uhana. Kuko igihe kirageze. Imana yagiye ivuga abantu bakaba ngo niko byahoze. Nago ariko byahoze. Imana ije gukora. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Yo haleluya. Jerimene nari mfite inkweto bajyaga bamfataga neza mu rugo pe nani cyo banyimaga kugira ngo barebe yuko nagenda. Jerimene ntangira kumenyana n'abana bifitiye ba mama babo bacuruza izo munsi y'igitanda. Aho niho nakundaga kuko hari akabyiniro, hari abasore baradutereta, twarabinjirizaga nyine. Aho niho nakundaga. Nanywaga ikintu bitaga umunyate. Umunyate ni Kanyanga. Ejo bundi nigeze kujya ahantu mu mujyi numva umuntu ari guhamagara umuntu kuri telefone ngo se wazanye umunyate ngo nze gusure. Mita nibuka ko umunyate wari Kanyanga. Ndabwo ariko Mana utabara abantu ba ndagenda ndasinda nagera iwacu bakanyirukankana nagera aho ngaho kuri ba bana nabo bafite izo mu gitanda nabo bati shi papa yirirwa twirukankana yirirwa aza kuguhigira mburi yonja mbura niyo ngana. Ndavuga ngo ubwo ko Yesu wazangiriye neza nanjye ukamfata. Ubu kumfata birakunaniye. Bakanjyana mu masengesho. Banjyana mu masengesho. Bareba hirya gatoya. Hakagenda njye bo bakicara bazingoje rime narimo. Bahindukira ku ntebe nanicaye bakabona yicaye mundi. Bareba neza bakabona umukobwa yagiye kera. Biranga biragenda biranga. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo umunsi umwe nigeze kuzamuka Kanyarira. Imana irambwira ngo reka nkubwire. Ngugenda ubwira abantu ngo iseta nakarago igishoro namavi mugende muguru turago amavi murayafite nico gishoro iseta yo nakarago kandi uzasaru. Imana ishimwe. Mu rugo barasenga barasenga nako bigeze bacika intege bahise batangira kwiga gusenga batangira gukizwa bakajya bahamagara Imana bakirirwa bahamagara Imana. Uko binjiye mu byumba by'amasengesho mama bakamubwira ati nuguparitse imodoka nziza uhenze ufite igihanda cy'umukobwa wabyaye. Imana iravuze ngo uriya mukobwa Imana izamukoresha, uriya mukobwa afite inkoni y'ubushumba, uriya mukobwa azaba pastor. Mama ati yewe nago mumuzi. Nago mumuzi umukobwa urara ku ibaraza asize uburiri bwiza. Uwazaba umushumba ahereye nta kizabuza umugambi w'Imana gukora. Ikindi najya ngo menyeshe ngo umugambi w'Imana nturogwa. Waroga ariko ntiwaroga umugambi w'Uwiteka Imana afite ku muntu. Amina. Barasenga bahamagara Imana barenyegeza bashyiraho icyumba cy'amasengesho bagasenga bajya kubona bakabona Jerimene ndatashe bakongera bagasenga bakabona Jerimene nsubiyeyo bati mwicike intege mureke dusenge. Umunsi umwe bajya gusenga Imana ibaha amasengesho y'iminsi 40. 40 bayikubita bajya kubona bakabona Jerimene no gutaha kugenda byananiye. Ubwo ndangije mu gihembwe cya gatatu ubwo urumva nakubwiye ngo hari haradutse inkweto bita timba n'ubuzira hari. Papa yaramaze iminsi anguriye timba ya madowadowa. Ndavuga ni rero hadutse indi y'amadolari nutayigura ntago nzajya kwiga. Arambwira ati Jerime naraguhendahenze nimba ntaraguhendahenze naramaze ntayo ngura. Abazimu bahita bambwira atari ku wundi arayakwima nkandi kandi afite inganda. Mukanya hari komandi nibaza kumwishyura uhita uyayora. Nari mfite rero icyumba nari naraciyemo akantu kakaziga ku buryo nareberaga muri sari ibyo barimo nk'abajume. Mbona bari kuyabara ndarimo ati wowe witukuraho umugabane wa. Barangije kuyabara binjiye mu cyumba nanjye ninaga muri parafu. Nari mfite parafu fungura gutyo ukurira ukagenda ukagera mu cyumba cya papa. Miliyoni 50 ariko nzikukenyereraho. Nzikenyereraho ndagenda mu South Africa aho bita Cape Town. Mashinga kabari na Sarode kwafi. Ndakora. Noneho sasa ndagenda mbigisamba uruharwa.
ariko ifaranga riraryoha ndagenda ndaka ndayaga plante nziza nkakubitaho imodoka nziza jewe najyaga njya kureba abashani polo gutya nkishura yanjye nkababona jewe nari mfite intego ngo yo kwigira muri Amerika Yesu atategetse se wacaye ndagenda ndacuruza umwaka wa mbere umwaka wa kabiri nari mfite ama bodyguard baba bounce iyo mpamvu buri imana yamuje na ganza no mu burara bwanjye nakundaga kugendana n'abasore b'abagenge byatagira ikinkoraho ariko Yesu atakurinze ninde wakurinda Yesu atagutabaye nago bakurinda ngo bishoke imana ni igitwimana uko byagenda kose igitutabara kandi wabonaga bwasebye hamwe utagiye kuba ati ndanyura he hamwe yavugaga ati barayiteza niho imana iseruka igakora nk'imana mu bumana bwa ndagenda cyokoze ndagira ngo umenyeshe ngo miliyoni 50 kuzitwara papa yari amafaranga make cyane naragiye ndayarya maze kuyarya umugabo mwiza winjiye w'umuzuru nkabamukubise fenerga ayo yaje nkayakenyerera nkakubita kuri konti undi wese uje kunywera kubita fenerga yatangira gutera induru bakayora bagata hanze Jerimene nkakomeza Imana inyirira neza irandinda. Ese aho ngaho ninde wakurinda? Nta n'umwana w'umuntu wakurinda. Uko byagenda kose bakwica. Uri ibi byo utakoreye. Bakwica. Niyo mpamvu nkubwira ngo akindaya karashobotse. Kenyera gusaba gusenge. Iminsi y'igisambo ni 40. Imana izabarutse ibyo bariye. Imana ishimwe. Jerimene mbaye South Africa bigeraho numva ndakumbuye. Akabarinda kagurisha mu rugo bagiye kubona abona ndagarutse. Ngarura amafaranga yabo ariko mu kuyagarura barankubise nyira ngo ndapfa. Barankubise bambwira ati aya amafaranga yose ukayakenyereraho nta n'umwana w'umuhungu wayateruye akaba ari wowe uyajyana. Barankubita bakimara kunkubita arambwira ati umva nagiye nkugurira byeru kazita mu nzu. Nacho nakugize uko byagenda kose birakureba. Uwo munsi naraye nchatse umugabo. Uwo munsi naraye nchatse umugabo n'abantu umuntu kubita kuri andagiye. Mu type twakundanaga nawe abankubise mu rugo. Abanwa amayi note y'ibihumbi 100 mu gitondo ngo ni nge guha. Jerimene nkata mu kabari. Ndabani reka mbanze nkwa abiri nimara kunywa abiri. Ahari umugore ugeze kunsetsa. Bamuhaye amafaranga yo guhaca mu biryabarezi abone umuntu ariye ibihumbi 50 batayayaye bamaye 40 nini kubita mu kiryabarezi ndaza mfite nka 400 barayariye barayunyuguza atahavuga ati mana umugabo ndamubwira ngo iki ye baba ndabigenza nte nange rero yankubise 100 ryo gukora stock nikatira mukaba kwani reka nkwe byeri yambe ninkwe 3 ndahita ngenda Haitaza abasangira ngendo rero niba bandi mwamusangira akabyeri. Ah ndavuga nti ntacyo babe baguhaye rimwe nawe baguhirine. Kandi iyo nanwaga narizihirwaga nkagura sha ijana ndarinywera. Mugaba aratahangaje kurya sanga ntagombasha kugiye no guhagarara byanze. None se Jerime ibyo kurya birihe ni na mama nigeze amagarara hejuru ambaza ibyo kurya. Nundi munsi Ayo amaye na anwere yuri soje ngo mbigenze. Na natanu wasigaranye habe. Ingumi ziratangira. Sha duterana ingumi twajyaga turwana tugafunga inzu. Twari duturanye n'umuntu w'umusazi. Akajya kumva kumva ngo bu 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 bu. Bu. Agahita hambira akiruka ngo intambara irateye akiruka amagura akayabangira ingata. Bakamufatira kure ese bigenze bitati kwa Jerimene ibintu biri yajyaga mbwira ari n'umusaza sha mwagiye mureka kurwa uziko mu rwana nkahungabana kandi ntagaruriro sindi nange sindi bwizane ariko nkumva nange ndashaka Yesu numva ndashaka Imana nkumva yewe nkaba kumana uzaza ryari ngo ndengere bikanga ariko burya bajya babanga iminsi y'igisambo ni 40 mugore yaroza araroga yibagirwa ko dufite Imana iko
Ninako yabazaga makuru ye noneho kumva ngo Germaine yarongo eh kandi nabwo nari nikingi urumva naramusanza ngurira byeri aranahana ananya namwana inkoni iri gukubita hariya mu rugo iteye ubwoba rekana igumira umugabo abazi Germaine tubyumvikane ese uzatuza umugabo ipogari mwiza pano umugabo wa fake ni nawe wanwa icyo gi bantu batariko se Germaine azakwicira mu nzu umuntu yarananiranye ngo umugize umugabo uzasara ubisinda inda ndayitwita ndayisindana guhera mu gitondo ariko shaye sararengera kugira ngo sinkubite n'urubavu hasi ngo indivemo bakajya bavuga ati Germaine azabyarira mu kabari ayibo Germaine azapfa bajya kubona bakabona igihe cyo kubyara ndazihuzwe icyumweru kimwe nkaba namubyara nzagutaha rero umugabo barambye ati ndakwemeje ntaguza nusubirayo ambwira uvuze ngo iki ati nanuzagusomya noke ariko n'urwagwa rurahari nacyo yarenze umwana amaze kugira icyumwe ubwo ngo yanyemeje ngo naho nzongera gusubira abagore basindana abana bukarinda buke imana ishimwe kuwanje ntamugwiriye ngo apfe yamaze kuvuga gutyo umwana muheka icyumwe umuntu ahita amagara ngo Germaine ngo ndabizi bambwiye ko wabyaye ukajya ngo niwe wayinteye ngo ngwino ngo nkugurire rimwe eh niburya barahari baracyaharisha umugabo yarambiraga ngo arambyaje hagenda nje byeri ndazinywa byageze mu masatana buri muntu abura n'umwana abatiba bawe uranamubwiraga iby'ikigo navugaga ibiki Germaine koko mana nzabigenza nte aramigaraza nsangana umukabari no guhagarara byanani anwaza umwana turatahanye namugani fata inzira ugende niwongera no kumenyera ukanamenyera ntanubwo uzongera no kumbo arambwira ati nuse nakora iki ari ihangana nanyihanganira mwana ndamusindana kuva kuwa mbere kugera kuwa nyuma mwana ndamusindana ariko Yesu we arataba ntangira kwiga kunywa ibyuma inzoga z'ibyuma n'umutwe ndasara ndaseba ndarutanga birarangira bano kajya bavuga ati ntagaruriro byararangiye aho bavuga ko birangiye niba imbaraga z'Imana zitangirira komera Imana amashyi menshi cyane aho bavuga ko bitazashoboka niba imbaraga z'Imana zitangirira ahandi bavuga ko byanze niba Imana ibitegeka bikemera komera Imana amashyi menshi cyane njyara umwana wambe nikubita kuwa kabiri uwa kabiri mutwita ntabishaka ndabwa ni indama ndayikura niwe umwana Imana yantabariyeho ndayikuramo wa mbere ari umukobwa ndabone n'ubundi nzongera mbyara umukobwa n'ubundi ndikirara nabo bazabibira ndaje ngumenyeshe ngo nabahanuzi iyo guhanurira ikintu buca gisoho ni wa mwana ushobora kugenda kaza akambwira ati ma uyu munsi Imana iguhaye amafaranga ndaranyabo ageza akambwira ati ntuzacogora uzakomera Imana izakugeza kuri zaguhagurutsa tekeza kugira ngo umwana wawe agukomeze gutyo eh bani kubise kuwa kabiri ni mana we none ibyanjye birarangiye mugaba atangira kumpima kajya nkubita kankubita tukarwana buga dukeraho narwana gihunduro cyangwa natanga komangisha amabuye nayafataga hano mu mupira nkaba ati buraya yantanze gutaha nasohoka namukubita irya mbere irya kabiri nahita murangiza nawe yafunguraga meza yasohoka ikahita ngurukira umugeri nanjye nkamugurukira undi hasi hejuru tukarwana nawe nyumvira urwo rugo mugabo arangije nta munzi arigendera ati ntabwo nabana nawe aragenda ariko yibagirwa ko Yesu ahari arana ariko Yesu ntiyanta hari abantu badutaye bazi ko tutazabaho Imana izakubeshaho hari abantu bazi ko batugize nta muntu ugize undi umuntu agizwe n'Imana umuntu akugira neza uyu munsi akagira ngo niwe ugutunze dutunzwe n'Uwiteka hagira amaboko akurekura kugira ngo amako mazima gufate hagira amaboko akurekura kugira ngo Imana izana amaboko mazima Imana ishimwe yaravuze ngo izakenyura uzarami nirangize dukenyeze eh Germaine umugaba nta munzu anaye munzu rero birancanga nyiruzo yaza kwishura nkamutekera imitwe ambwira ati ndacyari kuyahiga mu rugo bazayampa uyu wacu sinyihagera
ntanubwo nyihikoza binyobe ndongera nzinga amajigo ndakwiye ngo ubyaye ikibazo arakirigata naho bagushyira niyo mpamvu nakubwiye ngo kanseri kimara kwinjira kuri papa narategetse imana yampaye imbaraga zo gutegeka ndavuga nti nibibaho nigeza njugunya ahubwo yarasenze amina yarasenze ahamagara imana irangije iritamurura barandeka ndaza nangira urwagwa nangira kuvumba nangira suruduwi nikubita mu byuma Jeremie naragenda ndasaza mpinduka mu mukecuru imyaka ijana ntabwo nigeze nkura narishingi nta mugabo mfite ntegereje ko Yesu azangirira neza kandi ndabizi ko azamuma izatugira neza mu maso y'abatwanga izatugira neza mu maso y'abadutega iminsi izatugira neza mu maso y'abatuvuga ngo ntibizeme ndabisha iminsi y'umujura ni 40 wa murozi yaje gupfa yapfuye nk'uyu munsi nicaye mu kabari kurwa nkwa litiro ya mbere nkwe ya kabiri numvijwe rimwe ngo haguruka udasara ubwo Imana yari yabategetse amasengesho y'iminsi 40 bakimara gukora 39 uwa nibwo wa murozi yapfuye nikubise bikubise ku munsi wa 40 nibwo ninjiye mu kabari kimara kunywa litiro ya mbere numvijwe imbira ngo haguruka udasara maguruka nirukanka ndagenda nyimara kugera mu rugo nikubita hasi Germaine mera nkupfuye baranje baravuga ati saha yariye umuntu uziko arimo imbaraga z'Imana yegera kubera ko bari barakaye buri wese yarazambaye nutaruzi fide batu Yesuwe uraziniza uramagatege babaye nka cyagiye Samson avuga ngo wakongeye ukamereza gasatsi ngahorera maso yanjye no baravuze bati mana twambika imbaraga duhorere Germaine twambika imbaraga dukure Germaine mu byo yararimo bagihamagara Imana irabwira ngo isahani yo haleluya bagihamagara Imana irabwira ngo ndi Imana isarutse ndi Imana ikoze imirimo n'ibitangaza rebo destaya ndi Imana ibatabaye kumawa ndi Imana erebo destaya mandushaini ibiyeretse barasenga bahamagara Imana nusenga Imana umaramaje izazikore bari bafite intego bumvaga ko batari busebe bambaye imbaraga barahamagara bambwira ngo Germaine vuga Yesu ngiye nkavuga Yesu burya abadayimoni ntibavuga Yesu bati Germaine vuga Yesu Yesu aragukura mu magorwa Yesu arakugirira neza baramubaza ngo dayimoni urinde umugore ahita yivuga batabumva ari wa mutura bati ko upfuye uramushaka wiki bati nubwo napfuye nagira ngo nange mwice bati Germaine ari wa maraso y'Uwiteka wamukoresheje kirya gihe umukoresha neza kirya gihe ndajya ngo ngwire ngo ibyagukoronezaga ibyaguhigaga uyu munsi biraburara ibyaguhigaga uyu munsi biraburara amina bahamagara Imana banwozaho Bibiliya nico gitabo kiranwika nimukigizeyo bahamagara maraso Yesu umugore ati ndamwica abandi bati ntago umwica bahamagara Imana bahamagara Imana bahamagara umuriro w'Iteka njye wahondi meze nk'uri gusamba ndumva umuriro ndumva ikibatsi umugore anje bati ndagiye sinzanagaruka sinzigera ngaruka kuko umugabo mwamenye n'igitinywa bavuga Yesu ahantu hakandagiye umugabo ntago twahagaruka ahantu hakandagiye Yesu hararindwa ahantu hatakandagiye Imana abadayimoni barahati babona ari umuriro ntibahegera mugore avuga ati ndagiye ndatsinzwe sinzagaruka atsindishijwe n'amaraso y'Uwiteka gusa basengeraga amazi bakayahindura amaraso Yesu bayankubita bakaba ngo fire nkahita mwa ngo ndahiye ariko ni wa mugore wavugaga ati ndahiye ndahiye batistoka dayimoni umugore ati singenda tisoka barahamagara bahamagara Imana barambwira ati Germaine vuga Yesu bigeze aho mpita mvuga ngo Yesu we ngo se burya nange uranzi mpita njya mwiyereko mbona umuntu w'umugabo wambaye ikamba ry'amahwa ufite amaraso menshi tukutuku ku bwanjye ndagenda ndakamba kamba mukora mu nkovu mpita nzamura amaboko n'icyubahiro n'icyawe Yesu ni nange Germaine ndaje mbaye icyaremwe gisha ngiye kugukurikira kugeza n'ubu ngubu sindabivamo
warurimo kunkozaho bibiliya mita mvuga ngo soma muri Danieli ibice 12 umutwe w'amagambo uravuga ngo Danieli yereko iby'iminsi y'imeruka ati karabaye ndapfuye Jeremiah wabaga mu kabari uziko ari kwerekwa nangira kwerekwa we ntarajya muri Yoroda buke mu gitondo nafite musaza mama w'umupasteri yari ahanuye ko nzakizwa baramubwira ati gihe cyageze ahita azakundeba yari umukozi w'ima ni gifaru umva n'umuhanuzi aba akimba nahita mpeka mu mugo abatumva ko uteka imana avuze ndi imana ikuzamuye nzakugeza kure nzakugira neza mu biganza byawe imana yavuze ngo ishyizemo umuti uzasengera ingumba zizabyara uzasengera diabete zikire uzashiriza kanseri uzasengera ehe uzasengera sida zikire ah banayumvishe Imana irambwa ati bibiliya ntuhishe mwishakoshi. Hari abantu bahishama bibiliya muri mwishakoshi yabo sinzi ibyo baba bagiye. Wagiye uyitwara bakabona hugi. Bibiliya nyitwara mu ntoki. Abajama twasangiraga urumogi batarasaze. Biramurangiranye. Buraje rimena agiye gushaka abagabo. Muri Yesu tuza tuje kuruhuka. Nago tuza tuje gushaka ibyo bavuga. Nubwumva muri Yesu tuza tuje kuruhuka mu mitwe muri Yesu tuza tuje kugira ngo turuhure muri Yesu tuba tubabaye ariko twageramo bikemera komera Imana amashimenshi ndagenda nyimara kwinjira mu rusengero hari abari barimo barambi bavuga ati tubivuyemo rwose Imana yaratinze bakimbona bati ye ati wowe wavugaga kuzabivamo dore Jeremene yabigeze ati ubwo navamo njyahe naje kumva ubuhamya bwaho Imana yamukuye Mbona abantu kuno barimo gutambira Imana. Mbona kuno barimo kubyina igisirimba. Niba kuno niberaga kadirake. Numvaga hinda karanyishe. Imana igihe umugisha riziki. Riziki igeze kuza nsanga kadirake umunsi kadirake ishya. Nagiye yo gutega. Hari umuzungu wajyaga ntereta w'umudage. Nabana kubise mu rumugi. Nkamubwira icyongereza. Shareka nkubwire rwashiramo nkayoberwa iyo rugi. Namukubitira icyongereza nka speaking English nka ikubitari rwashiramo simenye urumugi rugi na icyongereza rukigi ubwo nakundaga kwiyambarira buchikopa santimetere 2 namaguru meza ngira nitaga ngo kubitiramo ya buti gera umuntu yareba inzo batumukobwa umukondo nka wanika shareka nkubwi niba dahindura imyenda imbe bizabica ibatuge umva ngo ngupfirifiye umusongura gukubita ukaje uwumvira mu bwonko ngo uri gupfirifiye ry'abagabo hari igihe bazajya mu buriri bagagare ngo bihagazeho buri imana uyiba ari kubara umunsi ubumwe umva ikakwereka ko yitwa rubasha mbona turutse nkiriya n'ibijipo bigera ku kirenge nk'ibi nambaye nari gusuriya wasaza ate ngo akindaye karashobotse ngo indiri y'indahirahiye Ngimani je kurimbura kadirake ngira irayirimbuye nk'isodoma ni gomora ye nabasazi baba benshi nibitambaro ku mutwe nkabona arasatiraho abaraje ubwo nari n'iby'imodoka ya papa nakubise umuzamu veni ndamubwira nti ngiye we veni zange ndazifite nange ndagira ngo nyikenyerereho nange nyitware babone ko ndu mwana wa boss arambwira ati Jeremene ko bambwiye ko birukanisha abakozi benshi ko bagutije amamodoka ni inyigu hakoko kandi ubwo konake nabaga nayibye kare aha nayi nayijyanye arambira ngo nawe mukozi w'Imana yewe wenda ndurivangirwa mukozi w'Imana nambaye buchikob atumva ko nivuze ngo Imana izagukoresha izakugendesha amahanga ufite inkoni y'ubushomba ikimenyetso umuzungu mwari muri kumwe wamwibye nayi namuteye miliyoni nayi tenjo nogo ndayizamu Bani ndayijyanye asanga ndi kunywa ifege negamye ku modoka ndi kwitaba ati ni kwivuze indirinda irahiye n'abasazi babarokore ari kunsariraho nifitiye furi zanje ati kimenyetso iyi modoka wayibye ese ni hira ma ni icyo cyo ndacyumvisha nibyo nayibye modoka nayikubise mu vuru hagendanye nyindukira Mboni kirere cyakadirake cyose cyabaye umukara. Ndayaziri kuvuza induru ati turapfuye, tabare, uwiteka turengere, ibyaha turabikora. Ariko makuba n'ibyaha iyo byaje.
ubwo itubura ati mana ndengera nago nzasubira iyo sida yagukubise hasi nibwo utangira kubona imana kwibaho ndataha ariko ntaha imana imbyiye ko nzakizwa nibwo rero basenze mba mbonye umugabo wambaye ikanzu y'umweru ufite ikizingo cy'amahwa ku mutwe mukora mu biganza navuga ni Yesu we burya nange uranze munsi wa mbere ninjira mu rusengero nabonye ukuntu abantu barimo gusirimba mbona abarokora ukuntu barimo gusirimba kumbi ngiye uko nishima niko Imana iri kunkorera deliverance nibuka ukuntu najyaga nsunda mpaka watsi nibuka ukuntu najyaga mbyina za ragatoni nibuka ukuntu najyaga nkubita baba we amarege wagira ngo ndi mushiki wa Bob Marley ndavuga ni Imana urarinda Imana ugira neza urahambaye ndarira kumbi ngiye amarira ari kunyoza ibyaha ndi gukorerwa deliverance isaha ya Imana ya saa 9 igeze nge nahamagariye mu itorero ry'abanyamwuka toro bita Come to Jesus pastor wacu yari umuhanuzi ahita ambwira ati haguruka ndahaguruka ati Imana iravuze ngo ejo tujye kukubatiza na Yesu yarabivuze ngo abazemera muzaba batize nimba Imana yabonaga ko ngiye kuyicika nge nabatijwe ntinyize kandi nsanze abantu 50 biga umubatizo iravuga ngo niyo yanyigiye icyambere ikosi ne narakoze ubari nari nararaye ntago baburaye ingangi naraye ntago baziraye ibyuma nagombaga kubiterwa ntago nabitewe kubera ko Yesu yanshyizeho uburinzi iravuga ngo giye ndujye kubatizwa abantu 50 ishari rabica barokore bareka amashari ngo jejo ndagenda abantu bita muri Yorodani bakinkubitamo nuzura mwuka wera ntangira guhanu ntangira ubuvuga butumwa ryo mu muhanda kugeza n'ubu ndacyavuga Imana mu muhanda nyabugo gomba ndiyo mu mujyi mba ndiyo tuba turi kuvuga Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro